uyu Knowless mubona yarakubititse bikomeye mu buzima bwo kwimfu byakuriyemo, kuko ku myaka itatu yonyine yabuze ababyeyi be bombi. Papa hanyuma mama. Nyuma yaha yaragiye gutangira urugendo rukomeye rw'ubuzima rutari kuzamworohera na gatoya. So imaze kubura ababyeyi mama wanjye nibwo nyine nabaye umuryango ku mutante wanjye, nyuma y'iminsi mike yanabaraza kwitaba Imana. Hanyuma none nibwo natangiye ubundi buzima n'undi mutante wanjye umwe nari nsigaranye, nawe ariko yarakira umwana, tutangira ubuzima nyine bwo kubaho nk'imfubyi z'ibana z'abana batoya. Mu bibazo n'ibizazane byose yanyuzemo, Knowless yaje kwinjira mu muziki, ndetse navuga ko ari umwe mu bahanzi nyarwanda bahiriwe nabo. Kuri ubu tukaba tumwubaha nk'umulegend. Yakoze indirimbo nyinshi ntabara ziri kuri album 5 yibitseho.